Mu kiganiro twagiranye na Frank Habineza, umuyobozi w'ishyaka Green Party Rwanda, agaruka ku bijyanye n'ibihano bigenda bifatira u Rwanda, aho avuga ko nta keza k'ibihano kandi ibyo bihano ntacyo bizamara, ahubwo icyangombwa ari ukwicara M23 ndetse n'ubutegetsi bwa Tshisekedi bakicara ku meza y'ibiganiro bakaganira. Ni mu gihe ariko Tshisekedi yavuze ko adateze kuganira n'umutwe wa M23. M23 nayo ikamubwira ko izamwotsa umuriro kugera i Kinshasa mu gihe adashaka kwicara ngo baganire. Bana natwe, ni Johnson Ndekezi, iyi ni Rwanda Sun. Murakoze cyane, Honorable Frank Habineza. Murakoze cyane. Twifuza kubabaza ibi bintu birimo bibera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byegekwa ku Rwanda, mwamwe nko muri Green Party mubibona mute? Tubona ko kiriya kibazo ni ikibazo cya Kongo, ntabwo ari ikibazo cy'u Rwanda, kandi ni ikibazo gikomoka ku mateka, cyane cyane ku bukoroni, kuko twese turabizi yuko hari igice cy'u Rwanda cyari kimwe n'Abanyarwanda cyashyizwe kuri Kongo. Abo bantu bakaba basaba uburenganzira bwabo bwo kuba bekwemerwa kuba abenegihugu ba Kongo, bakagira uburenganzira bwo kubaho n'uburenganzira bwo kugera ku butaka bwabo, icyo twita mu Cyongereza right to self determination. Tukaba tumva yuko Kongo rwose igomba gukemura icyo kibazo, ntabwo kugishyira ku Rwanda cyangwa kucyegeka ku Rwanda. Ni ukuvuga ngo ikintu tubona, bariya abantu bariyo ba M23 bariyo bafite uburenganzira bwo kwirwanaho, bwo kubona uburenganzira bwabo, kandi ibintu tugasaba perezida wa Kongo ko agomba kwemera kuganira n'abo bantu ahanganye nabo, aganire nabo bashobora kuba bakemura ibibazo, kuko ntabwo ari ikibazo cy'ubu. Turabizi ubu yabayeho bya Bosco Ntaganda, habayeho ba Laurent Nkunda, habaye byabaye birebire cyane kugeza kuri ubu babacenga bahungira i Bugande, barongera baragaruka. So ni ukuvuga ngo ni ibintu bigomba gukemuka bikava mu burundu, nicyo tumva cyane. Icya kabiri, tugasaba umuryango mpuzamahanga, communauté internationale, mu by'ukuri aho kugira ngo utangire gutererana u Rwanda no gufata ibihano, ahubwo bagombye gushyigikira iriya procédure yemejwe y'umuryango w'Ubumwe bwa Afurika, African Union, yo kugira ngo bahuze ibiganiro byose. Hari ziriya nzira bashanze za Nairobi n'iza Angola z'ibitabo za processus z'ibiganiro by'amahoro bibeho, baganire bashake umuti urambye, kuko tuzi ko perezida wa Angola ariwe umuhuza mukuru, ariko harimo na perezida Uhuru wa Kenya, ndumva ko hajemo na Obasanjo Nigeria. wa Nigeria, n'undi wo muri Ethiopia wahoze ari premier ministre wo muri Ethiopia. Bose turabishyigikiye. Twebwe cyane nk'ishyaka dushyigikiye inzira y'amahoro yo gukemura biriya biganiro, kuko inzira yo kurwana ntabwo izigira na rimwe ikemura kino kibazo. Bararwanya ubushize, bararwana, turibuka ko ba South Africa baraje n'Abatanzania barabirukana, ngo tuba baragenda bahungira i Buganda, abandi bahungira mu Rwanda, ariko ntabwo byarangiye. Imyaka 10 irarangiye, byongera biragarutse. Bivuga n'ubu nibo bakongera bakarwana, n'ubundi ntibizarangira. Ariko umuti nyawo ni uko bicara bakaganira bikarangira, ariko Kongo ikenera kuganira n'abanyiri ikibazo, aribo M23, Abanyarwanda cyangwa Abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, cyane cyane abari mu bwoko bw'Abatutsi barimo kwibasirwa cyane hariya. Ikindi tusaba, tushyigikiye u Rwanda rwacu mu ngamba zashyizeho zo kuba zo kuturinda. Ziriya ngamba bashyizeho mwarazibonye, twarishimye tubona hari ibifata ibisasu hariya ku Gisenyi, ibisasu bikaza bakabifata. Ni ibintu rwose twashyigikira, twese dushyigikiye. Ariko Kongo ntibikeneye biriya bintu. Turavuga tuba dushyigikiye ingamba zacu Rwanda zashyizeho zo kuturinda ibyo bitero bya Kongo n'abandi bose baturwanya. Tugashyigikira ko u Rwanda rukomeza rukazigira izo ngamba, bakomeze baturinde, barinde Abanyarwanda. Dushyigikiye na perezida wa repubulika muri izo ngamba yakoze zose n'igisirikare cyacu cya RDF. Imiryango mpuzamahanga n'ibihugu bitandukanye birimo biragenda bifatira u Rwanda ibihano, bisobanuye iki? Erega gufata u Rwanda ibihano ntabwo ari ubwa mbere bafashe ibihano. Bafashe ibihano na mbere, twarabibonye, ariko ntawe umuti w'ikibazo wabonetse. Kuvuga gufata ibihano ntabwo ari wo muti w'ikibazo, ahubwo umuti w'ikibazo ni uko bashyigikira inzira z'ibiganiro by'amahoro, cyane cyane ibi byashyizweho n'umuryango w'Ubumwe wa Afurika, African Union, cyane cyane bibumbiye muri EAC na SADC. Izo nizo nzira zonyine zishobora gukemura ikibazo. Bashishikariza perezida wa Kongo Tshisekedi kwicara n'abantu arwanye nabo, aribo M23, bakaganira nabo kugira ngo bakemure ikibazo, aho kugira ngo ibibazo byabo babishyire ku Rwanda. Ariko mubona mu mboni zanyu, mubona biterwa n'iki kuba Tshisekedi n'ubutegetsi bwe ibibazo byabo buri gihe babyegeka ku mugongo w'u Rwanda? Njyewe numva ko ari ibibazo byiwe by'imiyoborere byabo, kuba ko bagombye kuba basobanukirwa ikibazo aho kiri, kuko ntabwo ari ikibazo cya cy'ubu, kuko tuzi ko muri Kongo habaye ibibazo bya 60 mu bya Katanga, bya Kisangani, abantu bashaka kwibora, gutwara igihugu cyabo biraza. Ntabwo ari ibintu by'ubu, ariko Kongo mu gihe cyose itarashobora gukemura iki kibazo cy'ubwenegihugu, kuko twebwe nk'u Rwanda turabizi ko igihugu cyacu cyari kinini cyane, ariko mu nama yabereye Bari, igihugu cyacu baragitwara. Igice kinini cya Rutsiro, cya Masisi bagiha Kongo n'ahandi. Tuzi ko hari n'igice cyacu cyari bagihaye Uganda, ari za Gisoro, za Kabare, nabo bahaye Uganda. Hari n'ibindi bice byacu bahaye Tanzania, twese turabizi, ariko twarabyihoreye. Ni ukuvuga ngo Kongo igomba kwemera ko babahaye abantu bacu, babahaye abantu bavuga ururimi, nta bantu babo, ntabwo ari Abanyarwanda. Niba itabashaka, okay, ubwo nyine bagomba guca mu nzira y'ibiganiro, kuko nta yindi nzira ihari uretse kujya mu nzira y'ibiganiro, bikaba byakemuka. Ariko niba batabashaka, nabo bafite uburenganzira bwo kwirwanaho, yego. Ibihugu nk'u Burundi, iyo byinjiye mu bibazo nka biriya, biba bigaragaza iki buriya? Uburundi mu by'ukuri ntabwo bwagombye kwivanga muri biriya bibazo, kuko Uburundi ni igihugu cy'abaturanyi, cy'abavandimwe kuva kera. Bwagombye, kuko ni ukuvuga ngo niba biva muri ibyo, nabo bishobora kuzagira nk'ibibazo nk'ibyo. Nta mpamvu yo kwivanga muri biriya bibazo rwose. Twasaba ko Abarundi bagombye kubivamo biriya, nabo bafite ibibazo byabo bagomba guhangana nabyo kugira ngo bajye mu bibazo by'u Rwanda. Yego. Hirya no hino rero, mu minsi ishize twabonye Amerika by'umwihariko ifatira ibihano General Retired James Kabarebe. Hari n'abagiye bavuga ngo imbeba yirya isuka iba yototera umuhini. Mu by'ukuri ayo mahanga kugeza ubu, by'umwihariko nk'abagize imitwe ya politike ndetse na Green Party, murahereza ubutumwa ki by'umwihariko Abanyarwanda bumva ko byacitse? Oya, nta byacitse bihari. Turahumuriza Abanyarwanda. Ari ibyo bihano byafashwe na Amerika, hari n'ibindi byafashwe n'Ubumwe bw'Uburayi, n'Ubumwe bw'Uburayi n'abandi bose. Ibihano, nk'uko twavuze, ntabwo byigeze bikemura ikibazo cy'u Rwanda. Ntabwo ari ubwa mbere babifashe, hari igihe babifashe, Abanyarwanda bahangana nabyo, birakemuka. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri, ariko ndavuga ibihano birarangira, ariko ibibazo ntabwo byakemutse. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri gufata ibihano ntabwo ari wo muti. Umuti ni uko, kandi niyo bafashe ibihano, usanga ubu akenshi bafata ibihano bikagira ingaruka ku baturage. Abaturage nuvuga niba bafashe inkunga bakazihagarika n'iki byose, abaturage bakaba bagiye kugira ikibazo. Ni ukuvuga ni ukongera ibibazo aho kugira ngo bakemure ibibazo. Umuti nyawo ntabwo ari gufata ibihano, ahubwo ni ugushyigikira Umuryango w'Ubumwe bwa Afurika, ukakoresha biriya biganiro bemeje guhuza ibya Angola n'ibya Nairobi, bakahamagara Kongo, cyane cyane perezida wa Kongo Tshisekedi, akaza akicara mu biganiro, akaganira n'abahanganye nabo, bagashaka umuti urambye. Niyo nzira yonyine. Mubona Tshisekedi ibyo azabyitabira, ko hari ibyagiye bibanza ariko Bagomba bikaba kumushyigikira, kuko hari igihe bamwosha bafata ibihano. Iyo bafatira ibihano u Rwanda, babamwosha kumva yuko atagomba kuza. Ariko niba ashaka gukemura ibibazo byiwe, ndakeka ko nka perezida wa Kongo nawe akeneye kuyobora igihugu nta ntambara ihari. Niba akeneye kuyobora igihugu nta ntambara ihari n'Abanyakongo bishimye, natwe twishimire. Twarakoraga ubucuruzi na Kongo, dufite Abanyarwanda benshi bakorera hariya za Goma, bakorera za Bukavu, tuba dufite n'indege yacu Rwanda Air ijya Kinshasa, igakomezaho na Brazzaville. Byose byarahagaze. Ni ukuvuga ngo twese byadukumye mu nkokora. Kandi ndakeka ko nawe niba ashaka kuyobora igihugu neza, ntabwo yagomba gushyigikira imirwano, agomba kujya mu biganiro kugira ngo imirwano irangire. Murakoze cyane. Nanjye ndabashimiye cyane.